kuvoma amazi no guteka. Niba bari cyangwa umutetse Mariya akaganiriza umushyitsi ubwo ni ukuvuga ngo umutetse yari mu gikoni ubwo Lazaro birumvikana we yahisemo kuvoma no gusenya no kujya kugura inyanya n'ibitunguru n'amavuta n'imyunyu n'ibyo. Hanyuma rero Mariya ahitamo kugumana n'umushyitsi aho bati nyanza kugumana n'umushyitsi kuko ntiyaguma wenyine ahitamo ibyo. Kuko iyo usomye Bibiliya igaragaza Yesu yavuze ngo wahisemo bigaragaza ko iyo nama Yesu yari ayizi bigaragara ko uwakoze hari ibyo buri muntu wese icyo yakoze n'icyo yari yahisemo kuko bivuga yuko Yesu yabwiye Marita ngo wahisemo ariko nawe yahisemo bwo kuganira n'umushyitsi utaje wikoreye utazanye soda utazanye n'amazi yanze kuganira nawe undi nawe ahitamo kujya gusenya no kuvoma. Abo bantu batatu bakira umushyitsi ariko reka mubwire nubona umuntu akunda ijambo ry'Imana no gusenga nuko hari ikintu agomba kubaza. Buriya Mariya mushiki wa Lazaro niwe wa mugore yigeze gufata yasambanyi bamutera amabuye utaravuzwe mu izina rye. Noneho abantu bose bamucira urubanza barimo n'abakuru be bose kuko mu Kiyuda iyo waba uhagaze mu rukiko na nyoko ntiyakuburaniraga cyaraziraga kuko hari umugabo wavutse ari impumyi baramubaza umwana wawe yavutse ari impumyi atoya ati ntabwo nimubimubaza ni mukuru kubera ko yahungaga gazurumva basanga idini ryabo ryaziganje. Noneho Mariya yari azi neza yari yarasobanukiwe Yesu ageze kumuvana. Abantu bose bagiye banyaume bagiye basoba muribuka yuko Bibiliya ivuga ngo Yesu yunamutse igihe yandikaga hasi yasanze nta wundi muntu wasibye Yesu gusa. Uwo rero ni Mariya wasigaranye na Yesu bonyine. Abantu barenga 10,000 bose bagiye abarimo basaba abarimo banyaume barimo bahafi n'abakuru bose bagiye asigarana n'abantu umwe gusa nawe yari azi ko ari muze noneho bamurangiza ariko arangije avuga ati humure nawe uri umukobwa w'umurava agatiza ntuzongere kubikora byabindi ubireke kuko ugeze uyu munsi ndakubabariye. N'umuntu wa mbere wababariwe muri Isiraheli ko yishe itegeko yafashe niwo muntu wa mbere wababariwe mu gihe cy'Abisiraheli wigeze gufatwa gutyo yarangiza akabari niwo wabaye uwa mbere. Niyo wabaye uwa mbere. Noneho arasara ubwenge buratakara niba wa wundi wigeze gufata amavuta ahenze ayasuka ku birenge ayanaguzuza niwe uriye. Sasa ni nawe rero wavuze ngo iyo tutarya njye nkiyicara nkumva amagambo ye kuko n'ubundi amagambo ye niyo yigeze kumuvana imbere y'abishe. Rero yakundaga amagambo kubera yasobanukiwe. Abantu batazi ijambo ry'Imana rero n'ubundi bazarikunda batazi agaciro kandi n'imbaraga zayo. Usibye Mariya wenyine uzi aho ryamuvanye ari ijambo ryazaze ryamukuye. Iyo uzi aho ryamukuye urarikunda rifite imbaraga zose ariko nanone ushobora kubaho utazizi. Birashoboka kubaho utazizi. Birashoboka kumara imyaka yose n'itoro utazi imbaraga z'ijambo. Birashoboka ko ushobora kuza baba twasirimba ugahaguruka ariko bavugisha ko kumva twara nyine biragoye ariko ntabwo ari uko. Tugiye kuganiraho iminota hanyuma
nawe undi batatu bari urakoze cyane nazifuje mu gitondo ndibaza n'umwuka wari kumubwiramo uratubwira ngo kugira ngo Imana igukoreshe ni uko wemeruka mu musuko ukagenda nk'umusuko siyansi ukayirekera mu bitabo ukemera Imana ikagukoresha aho twari twicaye muri pose twibajije ukuntu umuntu yakwemera kuba umusuko n'ahandi tuzi iyo ushobora kuba ufite ubumenyi ukemera Imana ikagukoresha ukora ibintu neza mu gitondo urabivuga numva ntabwo ndi kubyanga bisobanutse njye mfite ibibazo bibiri cya mbere bibiliya tugira ngo ututse Imana bababarirwa ututse Yesu bababarirwa ariko ututse Umwuka Wera ntabwo babarirwa kandi tuzi ko Umwuka Wera ari Imana Yesu ni Imana turagira ngo dusobanure icyo kintu cya kabiri ni ibijyanye n'agakiza abantu benshi bigira ko umuntu wakiriye agakiza wakijijwe ashobora kongera kugatakaza birashoboka ntibishoboka ni agakiza yakiriye cyangwa n'ikindi urakoze ikindi kibazo muri Kigali baratubwiriza ngo atanga umwana we ntabwo yabikoranye ubwenge yaravutse icyo gihe cyari igihe mu buryo yo gutanga ikindi kintu umwana agacungurwa sohoka mbabaye cyane uburyo sohoka yifata n'imbaraga ze n'uburyo yakoresheje ariko badusobanura kuko yabikoze mu buzima arakoze kubaza ikibazo kandi wenda sinshaka kuba mfite igisubizo cyacyo ariko gikunda gukoreshwa n'abantu abizera abakristo hano mu rusengero ariko n'iryo jambo rimaze gukoreshwa hano umuntu wizeye Imana birakwiye ko uvuga ngo ubaze amakuru amaze gupfa gusa yagiye yitunganyije tuzi ko tumara kwakira Yesu umwami n'umukiza twabaye abo mu bwami bwiwe aho urwo gusanga nibwira ko kumwizere yanjye ko wajyana n'Imana ariko kubera iki tugaruka twavuga ngo se yagiye yavuze yagiye yihanye kandi tuzi ko twasenganaga yarizeye murumvise se turabizera ariko turakibaza mbese no mpano jya mu ijuru sinzi ko mpano mu ijuru rwose ariko ikibazo cyane gusoma abafite gatanu kandi abasaba ubundi ntabwo Imana ishobora gukoresha ntabwo yabikora wowe ubwo yabanje kugira akamaro k'Imana yatekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugonderwa ntiyagutekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugonderwa ahubwo yisiga ubusa ajyana akamaro k'umugaragu w'imbata ahubwo yisiga ubusa ajyana akamaro umugaragu w'imbata agira ishusho y'umuntu kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi araganduka yanga no gufata urupfu ku musaraba icyo cyatumye Imana imushyira hejuru ikamuha izina risumba ayandi mazina yose kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu ari iryo mu ijuru cyangwa izo mu isi amen
ariko nk'igikoresho. Hari abantu bigeze kukibazaho none babaza Petero n'abana bari bahagurukije ikirema, none abantu bavuga ngo bicaye mu nama ngo bari abantu ko tubazi ari abarobyi batize ibintu babivanye. Witwaga Mariyeli na Nikodemu bari aho, uravuga ngo abantu babanye na Yesu imyaka 3 baracyagabazwa. Ntawe uramba, ntawe utaha ubukwe, ntawe utaha iwabo. Biga imyaka 3 n'amezi 6 bakubashiramo. Umunsi wa Pentekote umwuka wera akimanuka, Petero yasomye icyanditswe cyo muri Yoweri agisobanura neza. Ko yari amaze imyaka 3 n'amezi 6 yiga ibyanditswe. Urabona neza? Izavuga ko turabaswa, ariko ntidukoresha turabaswa. Niyo mpamvu Timoteyo yakijijwe yagendanye na Pawulo muri 50. Ugaba atazi imibare wenda mwihangane, ariko yasengewe afite muri 66. Yari afite imyaka 16 agenda na Pawulo yiga buri munsi, amwandikira inzandiko ebyiri munazibuka. Natirazi z'abakorino n'aba nibo bazitwaraga akanazisobanura. Amaze gufata uburenganzira no kumenya ijambo ry'Imana abapasiteri nyuma y'imyaka 16. Petero Pawulo yakijijwe muri 35. Ugaba atazi imibare mwihangane, ntabwo byumva, ariko ndavuga iyo 35 zakijwe. Yesu yapfuye muri 30, undi 35 arakizwa. Yatangiye ivugabutumwa muri 85, amaze imyaka 10 agendana na Barinaba bamusobanurira. Ntabwo yagomba guhita ajya gukora, nubwo yari azi ibyanditswe byinshi, yagomba kubanza kwiga. Turabanza tukiga, hanyuma twarangiza tugakora. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ntakamuntu ukijwe vuba, bitewe n'icyo ugomba kuba ufite aho wigiye. Niyo mpamvu yavuze ngo ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi nawe uzabibwire n'abandi bazashobora kubibwira abandi. Bisobanuye ko uyu murimo tugomba kuba turenge. Nyuma yo guhamagarwa ugomba kuba turenge. Icyo nshaka kuvuga rero, mu Kinyarwanda cyacu iyo turimo kwiga Ikinyarwanda, inyuguti ahantu twita kwi verbe zacu z'Ikinyarwanda babize mu Gifaransa tuzigira bitandukanye. Tugiramo premier group na deuxième na troisième na quatrième. Noneho mu Kinyarwanda rero definitive verb tuyibwirwa na ku. Iyo uvuze gukunda ni infinitive, ntabwo itonda ku. Iyo uvuze gukunda, kuvoma, kuku. Noneho iyo ukoresheje kwi, ubwo rero ni wowe ubyikorera, nta wundi muntu ubigufasha. Kwivomera, kwigendera, kwirebera, kwizera, kwihana, kwicisha bugufi. Ibyo rero nakubwiye kwigira umuswa n'umubayeho, ahubwo urabyigira. Ni ukwicisha bugufi. Ntabwo gucisha bugufi ni wowe ubyikorera. Kwicisha bugufi ubwo ni wowe uri bubyikorera. Kwizera nta wundi ukwizerera, ni wowe wizera. Kwihana nta wundi uguhana, iyo baguhaniye ntabwo aba ari byo. Ubwo ntabwo aba ari byo. Imana ishaka kwihana, nawe iyo wahanwe nta mbabazi ufite. Imana ishaka ko kwihana ntabwo ari uguhanwa. Amategeko yarahanaga, ntabwo yateraga abantu kwihana. Mu gihe cy'amategeko yarahanaga. Mu gihe cy'isezerano rishya ntabwo amategeko agihari, ni abantu bihana. Ni ukwihana mu isezerano rishya. Mu isezerano rya kera kwihana ntibyabagaho, habagaho guhanwa. Ukica itegeko rigahita rikuhana. Mu isezerano rishya kwihana ugomba kubyikorera nta wundi. Bakabikwigisha, bakagusobanura, kandi babiguha tuzamenye ko utihana. Hari abantu tujya bihana ko mugabo ariko wakwihana. Atuya ntabwo byumva. Utariko rero utihana ntabwo uzasubira muri korali. Ntabwo aba yihanura. Ntabwo aba yihana. Mu Kinyarwanda cyacu cy'isezerano rishya ni ukwihana. Nta mibare ubundi bisaba. Nta mibare bisaba, nta dogitirine bisaba, ni ibintu ugomba kwikorera. Rero ubuswa tuvuga hano ni ukubwigira nk'uko Yesu yabyigize. Avuye mu ijuru avukira i Nazareti, hatavuga
zo mu ijuru ni burazi wa wundi babandi basaba hizi yuwa burazi mu gihe mu isi wari ukwiye kuba uri kumwe na wa bandi bigi ariko mu isi y'umwuka buri muntu wese waje mwakwiye ubutumwa bwiza he will be your burazi ibyo ni ukubyigira ntabwo isi yawe ikujyana n'umubiri n'ubukwemerera sayanse ntibikwemerera sayanse ikwemera kubana n'abantu nyine bari nkawe basobanutse nkawe ariko teoloji gusaba kubana n'aba bandi b'inyuma hasi ukabafata aribo bakomeye cyane baravuga ngo nari nshonje nari nzi ubwo iyo wagiye mu bashonje kandi utajya usoza rungu ukabakaba nicyo ntekereza ntabwo ni ukubyigira kandi ugasanga bivuye muri wowe imbere ikibazo cya kabiri ututse imana n'ututse umwuka byose bagomba kubana mu butatu dufite imana data n'umwana n'umwuka wera ariko bafite kuko imana yakunze abandi sibyo byatumye itanga umwana wawe ubwo ni wowe babiri uwo watanzwe rero iyo umututse yarihangana n'uwo watanze y'umututse ariko final warning uyu wa nyuma witwa umwuka wera yaravuze n'amazi azemeza n'ibyaha byawe n'umututse kandi ariwo mfite urufunguzo rw'agakiza kaba kawe umurimo w'imana wararangiye uwa yesu yawurangiye ku musaraba arangiye avuga ati ntimuzapfa ahangaha kugeza igihe umwuka wera azajya ate uwo rero naza azemeza ab'isi ibyaha byabo azababwira ibyenda kubaho kandi azabibutsa ibyo nababwira none uramwana niyo mpamvu nuko ariwe final decision niwe ukora umwanzuro wa nyuma kugira ngo ukizwe ubwo rero iyo umwanzi agakiza kaba kadahari nicyo bashaka kuvuga umwuka wera niwe ukora decision niwe wa nyuma mu bijyanye n'agakiza birimo process imana yatanze umwana nawe arabambwa arangiye afata ubutatu ntiburarangiye wibuke yuko umuntu atajya mu butatu umuntu aremwe mu muntu umwuka n'ubugingo umubiri umwuka n'ubugingo noneho rero iyo habuze no mu gakiza nabyo ni process imana yatanze umwana yarapfuye hasigaye umwuka wera wo kwemeza abantu ibyaha byabo uwo rero ubyemeza y'umwanya uzemezwa n'iki kuko bizaba birangiye ntabwo bigusaba kumutuka gusa kumutuka no kumana ntabwo bakakura umuheto ishyimbo ntabwo ari ko kumutuka no kwanga kuremera ko yesu yapfuye agapfa iyo banze umurimo imana yakoze wese umwuka wera amen ntabwo ari ibindi kandi ni ukuba warakijijwe waramenye ukuri warangiza ukuruka ukakureka uwo ngone abana b'abana batarakizwa ntibaratuka umwuka abatuka umwuka wera ni abakijwe bakamenya ukuri bakuza umwuka wera bakamenya imbaraga y'ubugingo abo bantu yarangiza agasura inyuma akabanga ngo barabe yesu ntiyigeze abanga ubututse umwuka wera ntabwo uba wanze yesu ahubwo ubututse umwuka wera kuko umwuka wera arakwemeza wabyanga dufite ibyanditswe bibisobanura muri bibiliya yesu yabivuze muri matayo ikindi cyanditswe kiri muri baheburayo 6:4 rimwe kugeza 4 abisobanura neza cyane hadi mu baheburayo 9 ko gukora icyaha nkana ahandi ni Yohana wa mbere 5:15 atubwira ngo gukora icyaha byaha byose n'ibyaha ariko hari icyaha kitaboneka icyo cyaha rero ni ukwanga yesu ariko yapfuye urwa yesu ugacyarenge mu rupfu rwa yesu iki kibazo rero tutuma icyo bakirangiye icya kane ntabwo akiza ntabwo icya kibazo ntabwo ndagisubiza ahandi hazagisubiza impamvu ni controversial question ni ikibazo kigiramo impaka nyinshi ariko ukuri ni uko kugwa guhari wibwira ko ahagaze kugwa kurahari kuko muri biba dufite abigeze kure muri biba harimo ababu abasubira inyuma hari n'ababu mu baheburayo cya kifuzo baze gusobanura 6 aba ngo rero umuntu nabivamo akagwa akabivamo ntibyashoboka ko yongera guhindurwa mushya ni ukuvuga ngo yabaye mushya arangije aragwa gusa bene
5 yashyizeho abantu bose twakoze ibyaha icyo ni ikintu cyane bose arangije avuga irindi jambo aravuga ngo Yesu yapfiriye abatoranijwe ntabwo yapfiriye abantu bose ahubwo yapfiriye abatoranijwe abanatakaye without any condition. Hari abantu Imana yagiriye imbabazi ntibatoranya nta kondisiyo utanayibaza ngo kucyo wahise wapfa yahisemo ni ukuvuga ngo waremwe bazajya mu ijuru ni ukuvuga ngo ku bwa karubini kujya mu ijuru si uko wakijijwe ni uko watoranijwe ntabwo bishingiye ku yihanye yakijijwe ibi byo kwihana muri mu by'ukuri kunyigisha akaruka ntacyo bivuze ibyo rero ni ibyo abantu bagenderaho ntabwo inyigisho za karubini muri make duhuza kimwe cya mbere abantu bose n'abanyarwanda ariko izindi ngingo zose gusa njyewe nk'umuntu ibi by'amadini ntabwo njya nkunda kwiga muri ibi ko nta n'impamvu urumva kugira ngo mwicarane n'umudivide idini y'abadive isi imaze imyaka 600 kuva ndamaremo abadive babayeho mu 1860 ejo bundi ubu njye kwibonera inama impaka Yesu aravuze ibyabo byabazamura amagambo y'ejo bundi tujya muri biriya duhangane ibintu byavuzwe na Petero n'ibivugwa na Pawulo n'ibivugwa n'abandi bantu kugeza mu 1860 byazamura amagambo w'inzu umugore wa Fayisi tujye mpaka dusoma Bibiliya tujye mpaka ntabwo nabishoboye ndabizi mpita nkubona nk'umwana nakure bamwe mutaneza n'ibyo byabuza by'ubuntu n'ibindi by'ubuntu ubuntu burahari ariko ubuntu ntabwo ari ukubusobanura ni ubuyobe karubini yagize mu 1523 w'umufaransa arabyigisha ajya muri abo kugera Scandinavia muri za Norvège akora abo bita abapresbyterian niyo myizerere yabo kuko niho bakomoka nibo bapanze n'abaporoso b'abapresbyterian kuko niyo batangiye abaporoso bari n'ibice bitatu batangiye ari abantu angirikane mu Budage angirikane mu Budage noneho bageze mu Bwongereza bitwa Church of England nibo bangirikane aribo angirikane abaluterian muri Germany bitwaga Luterian abaluterian ni ukorana ni original kugira ko Ubudage bumaze kugomba bumaze kuva kuri kiriya bumaze gutsindwa abaluterian basubiye inyuma kuko leta yabo ntiyashoboye gukomeza mu Bwongereza barazamuka abangirikani barakomera cyane kuko Ubwongereza bwarakomeye noneho n'uzuri mu abatwara muri Finland na za Norvège batangira abapresbyterian noneho ngani mu hasohotse ababatista n'ababatista bakomoka mu bapresbyterian niyo nyigisho yabo inyigisho y'ababatista ni abakarubinisi nawe ngabo byigisha mubona nubwo naho ubyizera ntibikubujije ariko nkubwiye nk'umuntu ubizi nabigiye mu mashuri y'abakarubini y'abapresbyterian y'ababatista muri Kenya na South Africa ayo mashuri akunze gutanga basari kuko izindi ry'ababatista rimaze imyaka 100 rirakize abapanekoti tumaze imyaka 120 bo bamaze imyaka 100 muri ekonomi bahagaze neza kandi bashobora gutanga za scholarship abantu bakigira ubuntu ni umwe babyigiye bagenderayo kandi icyiza kanone mbabwire n'izi byo bita projective inyigisho z'ikinyoma zoroha kuzisobanura nicyo kimenyetso reka mbasobanurire bana n'ingaruka inabi tuzatindaho mbasobanurire ikiranga inyigisho kinyoma ni ikintu bigisha mu minota 5 ukaba wabifasha inyigisho z'ikinyoma kwisi zose ntabwo kwifata bijya gutwara iminota myinshi biri understandable they are not spiritual ni ibintu usobanura kuko ibintu by'umwuka ni ibintu bazavuguza ibintu by'amashusho utarabyumva uhora ukitaye iby'umwuka nyine tuzaguma twiga ko ntitubifata ariko ibi by'umubiri inyigisho
byoroshye urumva wamara iminota ingaho unakwigisha ubusiramu ntabwo ubyumva ko byoroshye none se ubona ko Imana yaremye abantu kandi n'abantu none ubwo abazajya mu ijuru niba wavuga ko idahazi none se si y'ibigena si y'izi byose mbese urumva ni ukuvuga ngo ubuyobe bugerageza gusobanura mu buryo buri simple ikintu gihita gisobanuka nuko nicyo kikubwira ubuyobe inyigisho z'ubuyobe yoroha kuyumva ku buryo iminota 30 ubaye utarayumva nawe wakumva icyo rero nicyo kikumenyesha inyigisho ariko ibyo ntabwo ndi butindaho gusa umuntu yagwa kandi hariho abaguye muri Bibiliya dufite abaguye na Bibiliya inatubwira ngo twigerageze tutazagwa ifite imirongo myinshi itubwira ngo twirinde tutagwa kuko bibaho umukiranutsi wanjye nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishima dufite abaguye ariko cya kintu cyo kuvuga ngo ntibigeze bakizwa wabumenye bajya abantu bose bari barakijijwe burya na Sawuli yakoreye Imana ndetse kandi n'umuhanuzi ariko yaraguye neza yanga kwica abamareki Imana yamwihanisha arangije gukoma Imana arayibamurika dufite imirongo myinshi nayo umunsi nanjye ufite umwanya tuzahere nka saa yine ndikubwira byose ntabwo bisaba kujya no mu gitabo iyo mirongo yizi no mu mutwe ntibisaba kujya agakiza kawe Yefuta rero ntabwo wavuga Abaroma 15 kanavuga iki cya Yefuta gisobanura hanyuma nivugiye ko hano muza kunyangana ibyanditswe kera zose zandikiwe kutwigisha ibyanditswe kera byose byandikiwe kutwigisha mu kwihangana no guhumurizwa rutangwa nabyo biduhesha ibyiringiro ibyanditswe kera byose byandikiwe kutwihumuriza no kutwigisha rero ntiyabyaba byayifite byandikiwe kujya kutwigisha rero ntabwo wabinenga ngo yaribeshye yari afite umwana umwe ahigira Imana yo kwikira imuza cyose wenda yarazi ko ari imuza ntabwo se yarazi ko ari imuza ntabwo ihene ntabwo intama arangije ibitero bimugonze aravuga ngo icyo ikimuza cyose wibuke ko ari umwana umwe Yesu ni umwana Yesu yari hanyuma Yoshuwa yari afite umwana umwe hanyuma ngo arangiza ukavuga ngo byari ubuhanuzi bwa Yesu bwa Yesu ko Yesu azavuka ari ikibuye kandi azatangwa ntabwo azatangwa n'abandi nateshwa n'abandi nibo bamwitangiye uko n'uwo yitangiye umwana niko n'Imana yitangiye umwana byari ubuhanuzi Yoshuwa na Aburahamu kugira ngo Imana yirukane Abayishimayeli ikomeze kwita Isaka umwana umwe w'ikinege akirukana abana Aburahamu yari afite abahungu 8 ariko 7 bose bategetswe kumuhunga kugira ngo ubuhanuzi bugume muri kiriya wari umwana umwe aguma ari mu ishusho y'umwana y'ubuhanuzi umwana umwe Aburahamu fata umwana wawe umwe Isaka w'ikinege w'ukunda hanyuma Yohana 3:16 ko Imana yakunze abari ku isi cyane yatanze umwana wayo umwe w'ikinege n'umwe wa Aburahamu n'umwe wa Yefuta warangiza ugiye Imana ntabwo byitayeho yifutisha abashimuzi gusa nyine wumva umwana umwe kumwicara Imana nayo yari byateguraga kandi kuva ku mukobwa wa Yefuta si ikibazo kumara ntitukagire emotion ujye wibuka ko uri umuntu Imana n'Imana niyo irema abantu niyo ibashyiraho iyo emotion ntayigira ntabwo igira amarangamutima ntayigira muzajye muyivanamo Imana yigira amarangamutima ntayo ikindi hari amakosa twibeshye nyine Imana yatureka tubabarira kwezi ko nta kigenda nyine urumva iyo mpamvu abana banjye Imana muri Zaburi ngo isi n'ibiyuzuye n'abayibamo n'iby'Uwiteka yitwaye
w'imana si uwawe wowe nta mwana ugira muri ba bandi bose ntawe ugira zamurira bakwambura dawudi yaravuze ko isi n'ibiyuzi n'ibyo uwiteka n'abayibamo rero umwe yagenda ku myaka 30 umuntu umwe muri ibi Imana yigeze kuvuga ahisha ngo tembo yapfiriye imyaka 31 witwa Yohana 31 ise sani yari yarabyarize ariko yapfuye atabyaye ntiyanabavomeye ntiyanabasenyeye ku myaka 16 yagiye mu butayu ageze imyaka 30 Yesu avuga baranganaga imyaka ya Yohana na Yesu banganye imyaka ariko mu myaka 31 Yohana yarapfuye aragenda ashaka no gukomeza kubaho buriya mu mutima yumvaga ashaka kuzabyara asakana kujya mu muryango udacika Yesu avuga ati umubwire yitunganye agende kuko akazi yakarangiye buriya cyane Yesu umubashe kubimubwira yahise akiza ibimuga n'ibindi byashaka kumubwira yuko akazi yakarangije mission yamuzanye irangiye nta mpamvu yo gukomeza kuba umuhungu aramubwira ati mumujyane mubwire agende neza yitunganye agende neza kuri ino saha ya nyuma tawe umuhungu ugiye umutwe wawuzana kuri wewe ikibazo kiracyaje nta marangamutima yaba ari nanjye wana yarasize abantu batanga yarakoze neza yatangije aramuvuga neza aravuga ngo umubajyana n'umugore ntabwo utaruhanye arangije agenda atabyoye umuntu wa mbere mu bandi bose yagiye atabyaye urumva Imana igira amarangamutima hari ibindi rero bitandukanye n'ibyo tureba iyo ni rero ibyo ngibyo biyigisha rero ntabwo yamaze ifite imibare itandukanye cyangwa iyo dufasha rimwe guterwaho rimwe tugaterwaho rimwe bigakangana iyo yasanga rimwe guterwaho rimwe guterwaho rimwe bikaba rimwe abasilamu bikabacana ni ubwoko kwibara rero ntitugakoresha imibare yacu nitukoresha imibare yacu tuzahabana nayo ntabwo Mana nutangorera ibintu nutangiza umwana azamenya ko utari Imana niyo abantu bose bapfa yakongera ikarema abandi irabishoboye ntabwo ibyo ngibyo rero ibyo by'abakobwa nyine yakureba ikabona bebe nyine niyo mpamvu birimo ngo ntituzi uko tuyisenga burya iratubaye noneho umwuka wera akadufasha Imana tubisenga nabi Yesu yigeze kuvuga ngo ntimugasenga amasengesho muyasubiramo ariko duhera mu gitondo Mana urabona twize Imana abana Imana bagiye kubirukana zarandi rose Imana aranyishyuza ukavuga kuva saa 3 ukageza saa 10 kandi yavuze ngo ntukabisubiremo kuko yarabisobanurwa ati ubundi ntimukaze kuko ibizwi ibintu utarabibwi yego none icyo twakabaye dukora ni ukwiga imbere y'Imana rwose ibi ni Imana dusubiramo ikayinezeza Mana uri igitangaza Mana urakomeye ntawe usa nawe ibyo wabivuga ko ezi Imana ikabiyimba ariko utangiye kwiga ngo Mana ntanaburaye ukabisabisha 200 ikorera nk'utizera iki kintu rero kwiga yaravuze ngo data no mwijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze ibyo ushaka bikorwe mu isi n'uko bikorwa mu ijuru ifunguro rituma icyifuzo urumva iyo ni sentence igendanye na cya kintu umuntu dukenera kumenya yakivuze mu ifunguro ritungura iryo none aho rero aho yigira mu bindi ni ukuvuga ngo ntabwo twari dukwiye kwiga tubizenguruka irabizi ikeneye ko tugiramo bana hari ikibazo umuvandimwe yavuze cyo kuvuga ngo umuntu yapfuye yapfuye nyine cyo tuzajya tubivuga hari ibintu byinshi tuzajya tuvuga ariko ku bijyanye n'ubugingo buhoraho measurement ibyinshi ntabwo tuzi uko Imana izaca imanza ibyinshi ntabwo tuzi ntabwo byasobanuwe cyane muri ibi bihe kuko hari umuntu ukizwa ku munota wa nyuma bakamubwira rwose uriya mugore mwabonye bateye amabuye kubera gutera amabuye uzi impamvu kwa Simoni bamwise ko ari umupagani akiri maraya murabizi ntabwo mubizi yihana bose bari bagiye igihe bamuteraga amabuye akandika hasi bose baragiye yanditse ibyaha byabo noneho bose birabashinja babona mu kanya bari guterwa amabuye bariruka baragenda bamusigarana na Yesu noneho igihe Yesu umugore Yesu
ariko igihe Yesu yamuhoberaga avuga ngo humura ndakubabarira nta n'umwe wari uhari. Ntabwo mubyumvise. Noneho batwara Yesu dore bazi ariko ababarirwa nta wari uhari. Yesu avuga ngo umwana wa Aburahamu humura ugiriwe neza ntuzongere kubikora nta n'umwe wari uhari. Kandi wari yagiye kubivuga yaragiye gusa mu mutima waranezerwa yishimye akunda Imana. Hanyuma abandi bakomeza bamureba muri ya sense. Rero nawe ushobora kuba urebera muri sense atari mwe. Umuntu ntapfa tuye tuvuga ko yapfuye ariko ashobora kuba yihaniye wa munota wanyu. Bimwe rero tujye tubigendaho buhoro bigendanye n'ubugingo buhoraho tujye tubigendaho buhoro. Ntiwamenya igihe umuntu yihanira n'umwe wo ku musaraba yihaniye cyane burya ba Petero batatu byanditswe kubiri. Ariko ababizi ba Nyirarume na ba se wabo abari bagiye cyane bazi ko yapfuye n'upagani. Ariko Yohana kuko yari yasigayeho na Mariya yihaniye bahaniye barabyumva. Urya mugabo Yesu yabambwe saa tatu z'igitondo. Urya mugabo bityo ntiyabikoze mu saa saba kuko Yesu yamuhereye saa cyenda. Ni ukuvuga ngo birya bintu Yesu yavugiye amagambo arindwi ku musaraba. Harya rero yaravuze mu saa cyenda saa munani abantu bose bari bagiye babahunze hasigaye abavandimwe ba hafi barimo Yohana na Mariya. Ubwo rero abandi bazi ko yari abajura banagiye mu nzu. Abo bakeya rero nibo batanze ubuhamya ko yihana. Rero ibigendanye n'ijuru umuntu ashobora kuba ari n'umupagani wa wundi unywa uragi anayifite ku mufuka icupa rifite yarangiza bamukubita isasu arimo guharata Imana Yesu akabona bitashye. Undi bakamurasamo amategeko ariko Mana nk'ubu koko banyiciye icyuha ureba akamara kandi nta wundi muntu uhari. Rero ntibigendanye n'ubugingo buhoraho umunota wanyu uzahabwa n'Imana. Amen. Hallelujah. Ibindi bitangaza nigeze kujya sengera bama service yose ku buryo bwose turi mu bibazo ijambo ari kucyumwe turaganira ariko twagaza kugeza icyumwe iryo somo nagigishijeho umunsi wose kugira abakristo bose. Imana ibahumugisha. Reka noneho tuganire ku magambo make. Umuntu ndaba ubwo narangije yatoka ikibazo. Haleluya. Ariko inyigisho zimwe nyine ndamukazikubita ngo zimwe zigira inyigisho fake nyinshi. Buriya mu gikristo harimo ubuyobe bwinshi. Dufite amadini 45,000 kandi yose amenshi arimo ikintu cy'ikiyobe cyinshi. Kandi umuntu nyine atekereza mu bwenge uko amadini yagiye avuga ni nk'ibyo ngibyo nyine by'ubuntu. Urabona nk'ubu byabayeho ariko hashize imyaka muri 1690 haje umuntu arabirwanya birahagarara. Ibyo by'ubuntu iyo nyigisho ya Karuveri irahagarara izamutse vuba nanone. Ni inyigisho yari yarahagaze ariko iza kuzamuka nyuma. Imana ibahumugisha. Ndashaka kugira ngo mbabwire ibintu bine noneho mbigisha ijambo bigufi yawe abatari. Umuntu ateye mu buryo bune. Hari ibintu bine umuntu afite bitandukanye. Bibabwire. Umuntu abahanga barasuzumye basanga umuntu hari ibintu yiziho n'abandi babikunze. Urabizi? Ibyo wiyiziho n'abandi babikunze. Urabizi? Hari ibintu wumva uzi wiyiziho kandi n'abandi babikunze. Urabizi? Icyo ari gurupe ya mbere iba ku muntu. Kuri uyu muntu wese ureba hari ibintu yiyiziho kandi azi neza yuko n'abandi babikunze. Urabona neza? Ibyo ngibyo biri muri Bibiliya. Ibya kabiri ni ibyo umuntu yiyiziho ubwe gusa wenyine. Umuntu hari ibintu yiyiziho ku buryo umugore we atabimuzo nta wundi uzabimumenyaho usibye wowe wenyine. Iyo ni gurupe ya kabiri ku muntu. Wowe hari ibyo wiyiziho ariko hari n'ibindi wiyiziho gusa abantu nta wundi muntu ubikuziho. Icya gatatu
ariko bizwi n'abandi, n'ibyo wowe utiyiziho ariko abandi bo babikuziho. Buriya hari ubuzima ubayemo wowe wa muntu, hari ibyo wiyizi utiyiziho ariko abandi babikuzi ariko babizi. Icya kane ni ibintu n'ibyo umuntu atiyiziho kandi hari n'abandi batabimuziho. Hari ibyo utiyiziho ndetse n'abandi batabikuziho. Uwo ni umuntu. Buriya rero kenshi muri sayansi iyo umuntu bavuga ivuze ibyayo ibyo bamuziho n'ababyiyiziho, icyo gihe ntabwo akunze gukomereka cyane, arihangana. Usibye ko nabyo bijya bitera ikibazo, kuko iyo abantu bakuziho ibintu, uzi ko ibintu wiyiziho kandi abandi babikuziho, hari igihe nibyo bijya bivamo ibyo bita inferiority complex. Inferiority complex tureba n'ibintu wiyiziho n'abandi babikuziho. Sinzi mu Kinyarwanda ukuntu babivuga, ariko abajya muri bo kubyumva. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu apfuye n'ijisho, iyo muri bakugendana niba ubanza gukwereka ikibazo cy'umuguru, si uko yayibonye ahubwo ari no mukavaringa cya kintu kivuga yuko uri gutekereza ko atareba, kandi biza otomatike ntazi uko biza, ntabwo ari ubitegura, ni ikintu kiba mu bwonko bw'umuntu. Noneho yaba ageze mu gihe areba imodoka, iyo modoka ni nini, nta kintu mu kubivugira, nibyo bita inferiority complex. Uba kubyumva neza, ni ukuvuga ngo na wa muntu mugufiya ashobora kukwereka yuko ahantu harehare yagerayo, noneho ukajya ubona ashaka gusimbuka cyane kugira ngo ataza kukugaha muremure ngo bimanurire. Ni ukuvuga ngo ushobora gusanga umuntu mugufiya agerageza gusimbuka cyane, kuko inferiority complex iramubwira ngo bazi kutabivanayo, noneho akamenya gusimbuka, akamenya amayeri yo kurira, kandi utwo tuntu aba tuzi neza. Nta kindi kibimutera, nibyo bita inferiority complex, biba mu bwonko imbere. Ni ibintu uzi n'abantu babizi, bigutera ikibazo ku buryo uhora ushaka kwirwanya. Ureba ibyo bita mechanism, ibintu bigendanye na self defense. Iyo self defense rero irakuvuna cyane, ugasanga rimwe na rimwe umuntu kureba cyangwa ko ugasanga ubusobanuro byakureba, kubera iki bya bintu wiyiziho bihora bigutera ipfunwe. Noneho ugahora niba ufite umuntu uhengamyemo ukuntu umuntu yakureba gusa yirebera n'ibindi, wowe ukajya mu nawe arimo kureba. Ni ukuvuga ngo iyo ufite inenge ahantu ku mubiri uzabona abantu birinda kukureba. Kubera iki iyo bakurebye nabo muri bo bahita bumva ko utekereza ko ari byo urimo kureba, noneho bakakwirinda. Ibyo rero biterwa n'ibyo ndimo kukubwira. Icya kabiri, ibintu ibyo umuntu yiyiziho we ubwe, ibyo rero ni ibintu bijya bitera, ibyo bintu kenshi bijya bitera stress, nibyo bijya bitera trauma. Hari ibintu umuntu azi, noneho yaba abizi wenyine atabivuga, yuzi ikintu gikomeye byakubayeho ntubivuge, bigutera stress, bikaba byabyara trauma, ukaba wakwiruka wanduza. Kubera iki? Ni ikibazo. Uzajya kubona ukabona consequences zabyo usange zirimo kugera kure. Niyo mpamvu kuvuga no muri counseling, abigisha counseling bavuga ko hari ibintu baba basaba umuntu kugira ngo avuge. Iyo uvuze ibintu bikubabaza nibwo muri gukira. Noneho rero ibintu kenshi uzi ariko abandi batazi, wowe niba icya gatatu, ibyo umuntu yiyiziho ariko atiyiziho abandi babizi. Ubwo ujya ubona umuntu bamubwira ikibazo yarangiza agahangana nta yindi mpamvu, ni uko bamubwiye ibyo atiyiziho kandi ari byo bimuri. Kenshi ni utongana, kenshi ukabona umuntu abantu 10 baje bagushyize muri komite, bakwigishije n'ubwenge, basobanura barabahamagaye, bakubwiye n'ubwenge, baje kwanya barabahamagaye, baragusobanuriye n'ubwenge. Nta yindi mpamvu, si uko uri mwiza, si ikindi kibazo, ni uko barimo kukubwira ibyo utiyiziho. Ibyo bintu utiyiziho rero kubyemera biragora. Niyo ntambara ubona, intambara zose tujya tugirana n'abantu ni uko twashamburiye ibyo batiyiziho kandi tubibabonamo. Ese iyo ntambara niho zituruka.
iyo uri umuhanga rero uritonda nk'ubu nanjye nditonda umbwiye ikintu kuri njye nditonda kuko ushobora kuba umbwiye bya bindi ntiyiziho niyo mpamvu kubera ko nabyize bisobanukiwe ngenda kuba urabona neza kandi ntabwo ari ngombwa ngo mbimenye kuko biragoye ibyo nyine wareba ushobora kuba kubimenya ariko noneho iyo umaze kumenya uko bimeze n'ubona abantu bakubwira ikintu ukabona abandi baraje tugenda buhoro ntugatangiye kuba ngo bangambaniye bananyanga tugenda buhoro bose irahari igihe baba bashamburiye rwa ruhande utazi ariko bakunze noneho rero icyakane ibyo umuntu atizo kandi abandi batemuzeho haleluya aho niho dusenga ijambo ry'Imana tuvuga ngo Mana dusobanurire ibyo abantu batatuzeho nabyo turabiziho abantu benshi barimo gukorera Imana kenshi nta yindi mpamvu bafite abenshi bibatangaza nuko ntabwo wigeze abikubwira kandi abo ni wigeze ubitekereza hari ibintu Imana izagukoresha utabizi ndetse n'abantu batabizi ibyo rero ni ibintu bidusaba kugira ngo twitonde dusenge Imana haleluya noneho rero ubwo aho ndaharangije reka nambitse ubutumwa bwinshi ariko nyine ngiye bigabanya haleluya somera imigani kane 23 nihutije kwashakana ababwira ngo umuntu aremwe muki mu butatu umuntu uko aremwe mu butatu umubiri nicyo kiremwe kigaragara ariko nacyo kidafite imbaraga nyinshi cyo gikoreshwa na bya bindi bibiri umuntu afite umubiri umwuka n'ubugingo abanyarwanda kera babivuga neza iyo babika niba uzasobanukirwa ko bari babizi batarasomye na Bibiliya iyo umuntu yapfaga baravuga ngo umuryango wa Sakindi uramenyesha inshuti n'abavandimwe ko Sakindi yitabye Imana ariko umurambo uri mu bitaro muri CH inshuti n'abavandimwe musaba kugira gute baratabara nde abasigaye umuryango wo kugira ngo bawukize iki ni umubiri abanyarwanda bonyine bari babizi neza ko Sakindi adahambwa bahitamo ko yitabye Imana umubiri wa Sakindi ntawe utandukanye n'ikote rye n'inkaze n'inkweto ze n'ihene ze ni poropate urayo ni ukuvuga uyu mubiri ni umwe mu bintu utunze ni ukwangirira ikote rya Sakindi n'uyu mubiri wa Sakindi n'ubwoko bwa Sakindi n'ukuguru kwa Sakindi ntabwo ari we Sakindi uyu mubona si we Sakindi ahubwo iyi ni poropate ya Sakindi